Alright kabisa reka nizere ko mu mezi nda cyane aho muri hatandukanye kabisa ndabashimiye cyane njye nitwa tushimire Anastasia nta teacher stash t stash simply ebana iyi ni myitozo equipe ya pyramide iyo mu Misiri iri gutegura umukino ukomeye cyane ku munsi wejo iza ahura nyine na equipe ya APR football club urabona ko abasore bose bari tayari cyane bana la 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 pyramide mumeze mu timwebwe mwakoze subscription ibintu biraryoshye cyane twongera imibare ejo imatume kuri cyane nyine live nakabuza rwose nakizabitanga ndabakunda sana kabisa ndabakunda sana ayajajajajajajaja ekipe ya piramide ni ekipe mu gikuri nayo itoroshye kuko iri champion mu mwaka w'imikino 2023-2024 ni champion hari mu gihugu cya Misiri ariko nanone APR se iroroshye kugira ngo ikome 2022 ntabwo ari ubusa ntekereza ko rejo hazaba ari competition iremereye cyane kabisa commande zombi tuzaryoherwa rwose abasore barakeye ayayayaya nababona kabisa Luis la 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 baby money fresh sana fresh sana money fresh sana kabisa okay go Kote, kibuga baragisuzuma babagenda bakireba gakire niboroshye. Kote shaka pa. Amazahabu ebana mukanaganaga n'umuntu avuga ati ngo nunye iki atuni siri arica gakiza yari imana cyo nabwo bawumva n'umuntu wese bana makuru twati yakuru gakiye gakiye buratse ejo ndari coding ikiganiro ebana nyuma y'imyitozo rekamanze mbereka ati ndi castas ndi mukanaga gato rwose ndaje mitina na itereka live muyirebe wabandi baraza kwireba live baraza kwireba rwose live mu kanya gato cyane
How are you drink, brother? You got. Side a little bit, left and right, left and right, Bobo. Up, up. Good, the tail, two, one, two. Alright, kabisa sobo rero ni imyitozo nyine ya nyuma ya ekipe ya Pyramid yitegura umukino ku munsi w'ejo bazaba bakina ekipe ya APR FC ni imikino ya round ya kabiri ka AFU Champions League. Ege round ya mbere ekipe ya APR yasezereye ekipe ya Azam Football Club hangana n'ubundi kuri iki kibuga yitsinze ibitego bibiri iku ubusa kabisa ya nikoi iyi kipe murabona izatsinda binga cyangwa izatsindwa bingahe mubare mubandebere nane zirenga rwose ba Muhammad Fatin Muhammad Chibi anjajaja Muhammad Eder Tony mwe mu bizina rwose namaze gukabuta nzibiremereye cyane muri ekipe. Fisto karara mayeri ari hehe ndaje mubereke mu kanya. Ushaka ko ari ruguriri ya ndaje mubereke kabisa. So nyine abo rurimo ra. Itse ubwo ngubwo ndaje mu kanya kabisa. Tipe ka kupita manyo. Turashizeeee Agastan. Oh, excellent. Speed it. Purse. Eh, I want a special. My tip for an absent, but I want to chant son. Tap. Change one more time. Change. Change. So, mom, mwakurebe imyitozo mumbwire nami fiziko appearance nayo kikontara hararara mumbwire nami bibi hanyazwa bibeshya gutyo uko byishakiye niko ye ayina turashize nja Dufite contact yanjye ubufite ewana page yanjye ya Instagram niho mba ndi kurekura rwose buri kanya ndabakunda cyane rero mukomeze kugira umunsi mwiza abandi ko turaza kubana nyine ibiganiro bigiye kubera n'ama press conference mu kanya gato cyane na APR turaza kumva ibyo bari buze kuba batangaza rwose mu kanya saa 12 ibintu biraza kuba bimeze neza cyane nyuma y'iyi video muze kugaruka murebe hari izindi video zize kuza kujyaho ndabemera sana Imana ibahereze umugisha nizere ko mwakoze subscribe show ni kuri page yacu kabisa asante sana right Jean-Claude,
done.